Ijambo rirambwira ngo niwizera umuhanuzi uzahabwa ingororano y'ubuhanuzi. Reka nkubwire ngo niwizera uri buze kubona umwana mu izina rya Yesu Kristo. Tera intambwe igihugu cyose waba urimo cyose, tera intambwe uzuhure n'amavuta adasanzwe. Reka nkubwire aya mavuta ntakinishwa, amavuta ntabwo asanzwe, amavuta yo kwatura ijambo gusa ako kanya bigakoreka. Haleluya, haleluya. Nibyo warasengewe, nibyo wari umaze iminsi usenga, nibyo yewe ushobora no kuba udasenga ariko ukaba warizeye izindi mana. Reka mbivuge gutyo, wagiye mu bapfumu by'umugabo ariko ngo nta mwana yagiraga, ngo baramwakiraga barangiza bakamugaburira, baza kumwubakira inzu yo kubamo, baravuga uyu ni umukozi w'Imana, nta mpamvu yo kuvunika, niba yakoze umurimo w'Imana nta mpamvu yo gukora ingendo, ahubwo reka tumwubakire. Umugore abwira umugabo we, amugezaho icyo gitekerezo. Abagabo haleluya ndabemera, haleluya n'abadamu. Burya iyo umugabo yumvira umugore n'umugore akumvira umugabo biba ari byiza cyane. Haleluya, haleluya. Yumva igitekerezo cy'umugore we, aramubwira ati twubakire umukozi w'Imana. Ngo barubaka, bubaka hejuru. Haleluya, yari muri etaje, bamwubakira icyumba, bashyiramo ibikenerwa byose, uburiri, buri kimwe cyose. Ngo yarazaga akaryama akaruhuka, buri kimwe cyabaga gihari. Haleluya, haleluya. Ngo Elisa umunsi umwe arabaza ati ariko si uyu mugore kubw'ineza yatugiriye yangiriye? Abaza Gihazi umugaragu we, aramubaza ati niki uyu mugore adafite? Aramubwira ati ariko databuja uyu mugore nta mwana afite, uko bimeze kose naragenzuye, reba igihe twaziyaha, reba imyaka ishize, ni ukuri naje kusanga nsanga nta mwana agira. Haleluya, haleluya. Ngo Elisa ngo abyumve, aramubwira ati genda ubwire uwo mugore aze. Haleluya, haleluya. Aragenda aramubwira, uwo mugore araza, aza imbere ya Elisa, aramubwira ati umwaka utaha uzaba ukikiye umwana w'umuhungu. Imana ishimwe. Ndavuga ku mavuta arema. Ntabwo Elisa yabanje kuvuga mu ndimi ngo avuge ngo Uwiteka umva uko Imana ivuganye nanjye, umva uko Uwiteka avuganye nawe. Oya, yahise yatura ijambo. Hari amavuta arema, hari imbaraga zirema, hari imbaraga zidasanzwe, hari umwuka w'Imana uturiho. Haleluya. Tera intambwe, hari amavuta adasanzwe nshuti yanjye. Iyo Elisa atatura iryo jambo nk'uko Eli yatuye ijambo kuri Hana, ntabwo yari kubona uwo mwana. Reka nkubwire ngo hari umuntu uvuga ngo njyewe ndasenga, nubwo usenga ariko nta mbaraga ufite zo kuba wakihesha ikintu runaka, kuko ukeneye wabagusunika, ukeneye abafite ayo mavuta. Ese Hana ko yasengaga katamubonye, yataza kwakira ijambo rivuzwe na Eli? Reka nkubwire ngo tera intambwe wa mubyeyi we, tera intambwe. Ukeneye kwakira umwana, ukeneye kubyara nawe ugaheka, tera intambwe uzuhure n'umuhanuzi w'Imana. Haleluya, haleluya. Tera intambwe. Aya mavuta babwira ntakinishwa, ntakorwaho. Pawulo we ajya mu mwuka, arangiza aravuga ngo turi utumana dutoya. Reka nkubwire, agira iyerekwa, abona imirimo n'ibitangaza, abona impano Imana iha abantu, arareba, aritegereza, areba uburyo umuntu ashobora kwatura ikintu kikabaho, areba uburyo umuntu ashobora gukora ibintu bidasanzwe, aravuga ngo turi utumana dutoya. Reka nkubwire ngo iby'Imana yose yapangiye umuntu, icyo umuntu Imana yamuteguriye aracyakira. Bishobora guca kuri yo, bishobora guca ku bakozi bayo, bishobora kuba guca mu nzira zitandukanye, kuko ijambo rirambwira ngo inzira zayo zirenga ibihumbi. Ariko nshuti yanjye, tera intambwe uzuhure n'Imana, uzuhure n'amavuta. Haleluya. Wikihagararaho, tera intambwe, ngwino wakira imbaraga zuguhesha umwana. Reka mvugane n'aba bantu. Ushobora kububyara umwana cyangwa se igitsina kimwe, ushaka kububyara abakobwa gusa cyangwa ukabubyara abahungu gusa. Nawe ukeneye kubyara umukobwa, niba ubyara abahungu uravuga ati mbyaye abahungu bane nta gakobwa ndabona. Ukeneye umukobwa. Mbyaye abakobwa batanu ariko nta muhungu ndakira ndabona. Muri make ugerageza kubyara umuhungu byaranze, ugerageza kubyara umukobwa byaranze. Ngwino gusengere wakira umwana wifuza. Ese ni umuhungu ushaka cyangwa ni umukobwa ushaka? Tera intambwe uzuhure n'amavuta. Haleluya, haleluya. Reka nkubwire ngo ntabwo twaza ngo tuze imbere ya mikoro, tuze imbere ya kamera ngo tuze kubabeshya tubabwira ngo Imana ngo dufite amavuta ngo dukora ibitangaza. Imana iyo yashatse kuguhira guha, ntabwo mujya inama, ntabwo ibanza ngo uyihe ibiguzi, iyo ishatse iraguha. Haleluya. Imana irazitanga, kandi iyo iguhaye amavuta urayakoresha nk'uko yayaguhaye. Byaba byiza wayakoresha neza ikakongera. Haleluya, haleluya. Kuko izo mpano wazikoresheje neza. Singiye kukubwira ngo wenda mfite imana izi n'izi, oya si ngombwa, ariko wowe tera intambwe uze urebe amavuta aturiho. Si ngombwa kuza kubabeshya, oya ntabwo tuje kubabeshya. Hari abavuga ati ariko se buriya nibyo, ariko reka nkubwire ngo wishidikanya, tera intambwe uzuhure n'umuhanuzi w'Imana. Ngo nuko Hana yakira ijambo rimubwira ngo genda Uwiteka aguhe ibyo wasabye. Haleluya. Elisa nawe yatura ijambo kuri uwo mugore, aramubwira ati umwaka utaha uzaba usigatiye umwana w'umuhungu. Reka nkubwire ngo wowe tera intambwe uze wirebere. Haleluya. Uze wirebere. Hari umugore wari mugo ngarangije yumva inkuru ya Yesu, yumva uburyo Yesu akora ibitangaza, yumva uburyo basengera abantu bagakira, yumva uburyo indwara zitandukanye zikira, abamubwira uburyo akora. Arangije aviwe aravuga ati njyewe ntabwo nkeneye ngo ndambikeho ikiganza, sinkeneye ngo abanza nsengere, ahubwo njyewe gusa nimukoraho ndibuze kwakira igitangaza. Haleluya. Reka nkubwire ngo